Work, Blessed Man, The Prophet, Mr. Rocket, Tipumba Man, Ambassador, Troubleshooter, Dr. Mugasobanuye bantu wanje, alongside Chapa Chapa, Muchapa Kiwanjani. Twe turi Wakanda Base, The Game Changer. Mugasobanuye abangaba basobanuzi uzabonera filime nziza zazidi urebe n'umuryango kandi zikagusigira inama. Reka dukomeze Krishna Mohan ndetse na episode 13. Bantu banje, mbibutse abantu muri Ngozi ni muri Oji Studio hafi n'ingoro. Wahamagara cyangwa se ukabandikira kuri 62684928. Dutangire sasa, tangire ahangaha, tangire. Hari uri kwambara ibikomo ati mbere yuko ngenda वो करूंगा। Hari ikintu kimwe ngiye gukora अच्छा लगता kiri buze kunshimisha. Ni Muhani, ni Muhani yambaye imyambaro y'abagore, yambara ibikomo by'abagore, arangije aza kubyina, kubyina. He raka raka, ndetse ngo nibyo bimushimisha, bimuha amahoro. Biba byiza burya umuntu koze ibimushimisha. Ari ku gasozi ndetse yihebye, umwana ngeze gutya arasitaye, ariko ntaribi ndabibyinnye, ibyo twifuza ndabibyina. Kiwe nambaye ibikomo, nambaye ibikomo, ibi nibyo biri kuvuga kiwe kawe. माँ, देखना मुझे। Mama, reba, ndeba. मैं तेरी Urabona ntameze nk'umukobwa wawe se? माँ, मैं तेरी परछाई बना हूँ आज मैं माँ। Uyu munsi nabaye nkawe mama. ये देख। Reba nawe, reba ukuntu nambaye. ये देख। Yambaye imyenda ya nyina, reba nawe. आखिरी पल अपने लिए जीना चाहता हूँ। Nanjye aka kanya ndifuza kugira umwanya ndi njyenyine. ना कर। Nanjye nkakira ukuri kwanjye. मैं ऐसा ना वैसा यहाँ कोई नहीं अपनाता। Nta muntu n'umwe rwose wigeze anyakira nk'uko wanyakiriye. मेरी इच्छा क्या है वो। Ni wowe rwose unyesipira. मैं जैसा हूँ बिल्कुल वैसा अपनाया। Niwe wakiriye uwo ndi we unama agaciro. Krishna दीदी है। Krishna mushiki wanjye w'igikundiro प्यार करती है। unyitaho cyane, मेरी अंदर की ariko rimwe na rimwe ntabashe kunsobanukirwa, मेरी शरीर की लड़ाई। Yumve agahinda anyuramo, आता हूँ क्या हूँ। Yumve ko muri roho yanjye n'umubiri wanjye bidahuza. समझेगी कैसे? Se ni gute ubundi yanyumva mama? हर वक्त मेरे लिए सपने बुनती Ibaze nawe mama, mushiki wanjye ahora iteka ryose रहती है और afitiye inzozi, ariko reba जीना भूल गई है। Banza yaribagiye inzozi ziwe. के लिए Mfite ubwoba फिर उसके सपने टूटे nimba inzozi afite yo kuzageraho ये टूट जाएगा और azibuze n'umutima we wababara, सकता माँ kandi sinakihanganira kubona ubwo buribwe. देख सकता। Ntabwo nabyihanganira. Hano yicayeho. अब और नहीं हो रहा माँ मुझसे। Mama, ntabwo ibi nakomeza kubyihanganira, ndananiwe. रोज रोज की लड़ाई लड़ते लड़ते Rwose buri munsi intambara anyuramo. बहुत कोशिश की मैंने माँ। Mama, nagerageje byose bishoboka, पर अब हिम्मत नहीं बची। Ariko rwose birangira n'ubundi ndi kubura imbaraga. आ रहा हूँ तेरे पास। Ni niyo mpamvu uje kukureba mama, ngo tube turi kumwe. Mama, ndabizi urankunda cyane. प्यार प्यार Siko biri rata? और Kandi तुझसे लिपट कर बहुत रोऊंगा माँ। Ninkukiraho nzagufata ngo ukomeze cyane, sinkurekure mama, ariko nawe खुशी के होंगे। Mama aransara ndi kumwe nawe azaba ari ibyishimo, नजरें kubera ko nta muntu n'umwe uzongera kunseka ananyuzure anandenganyiriza uko ndi. दूंगा माँ। Nzaba nta hantu noneho banyakira uko ndi. बचपन की तरह मुझे लाड करना। Unyereke urukundo nk'urwanyerekaga nkiri muto. फैलाना। Unakore mu matama yanjye. अपनी आंचल में ओढ़ ले। Maze umfubike. हम खुश रहेंगे। Mama, njye nawe turi kumwe bizaba ari ibyishimo cyane byinshi. वहाँ इंतजार कर रही है ना। Mama, ndabizi ngo urantegereje rata, si byawe uri mu ijuru. Ndaje nkugereho vuba rwose, fungurira amarembo ndaje. अब तक तो मेरी चिट्ठी Ariko aka kanya ndabizi ibaruwa yanjye Gayo. yamaze kugera kuri mushiki wanjye, ari kuyisoma. Aka kanya yasomye ibaruwa umwana yamwandikiye amusezeraho. ऐसा कैसे कर Se ni gute muhani yankora ibintu nk'ibi? सकती हूँ? Mwese ndamusanga he? जाओ उसे पंडित जी। Ndamutabara nte? इतना बड़ा कदम। Hasi ko ari gukora ibintu bimeze gutya koko? संभालो अपने आप को। Gerageza witeho. इससे कुछ नहीं होगा, एक काम करो। Nta kintu kiri buhinduke nukomeza kurira. Wejya kuri polisi maze utange ikirego, मैं मदद करेगी। Yenda hari bagufasha kubona muhani. गलत और सही का पता नहीं है। Leta yibuka umupolisi yabonye कैसे जिसने ati yukira igitambambuga ku buryo kitamenya icyiza n'ikibi. Oya, ntabwo njya kuri polisi. पास इतना वक्त नहीं है। Ntabwo mfite agahe ko kuba najya polisi pe. जब तक पुलिस कुछ करेगी तब तक बहुत देर हो जाएगी। Cyane ko na polisi ishobora kubyivangamo hashize igihe kinini. देना दीदी। Yari ahangaha, mushiki wanjye, ubabarire. मेरी वजह से तुझे ये सब से गुजरना पड़ रहा है। Uri kunyura muri ibi byose, ubyihangane kubera yanjyewe. यही हम सबके लिए। Ariko nanone ndabizi, ibyo ngiye gukora biraza kuduha inyungu twembi. बस। Guhera aka kanya, मेरी वजह से किसी की सुननी नहीं, nta muntu n'umwe uzongera gutega amatwi agutonganya kubera njyewe. झुकना नहीं पड़ेगा। Nta n'umuntu n'umwe uzongera kubamira kubera njyewe. Dwarkadhish जी, Mana yanje, आज पहली बार uyu munsi कुछ मांग रहा हूँ। nibwo bwa mbere ngiye kugira icyo ngusaba. Ndizera ko आप उसे देने से मना utari buze kunkanira, utari buze kwanga kumpa ibyo ngusaba. मन को बचाना होगा। Mana yanjye, niwe wenyine mfite uyu munsi wo gutabara Muhani. बिना किसी Urabizi, buri munsi nagusenga nkakuramya की है माँ। nta kwikunda cyangwa kwikubira, ngasengera mama, papa, umuryango wanjye ndetse na musaza wanjye. सब कुछ माना है आप। Byose wansabye rwose, Mana yanjye, nagiye mbikora. को मेरा Uyu munsi rero Mohan का ख्याल रखना ugomba kwita kuri musaza wanjye nk'aho ari musaza wawe nawe, Mana. करना होगा कि मोहन Kandi ugomba kunyereka ko सोचता है जो भी ibyo Muhani byose atekereza सच नहीं है। hari ibihuha. आज आपको आपके होने का प्रमाण देना होगा Uyu munsi rwose ugomba gutera intambwe ukagaragaza ko, Mana yanjye, uhari. कि आज अगर मोहन को Kubera ko niba hari ikintu kigiye kuba kuri Muhani, Mana, nkubwire, मैं आपको कभी माफ ntabwo nzigera nkubabarira. Njyewe ndabivuze, Mana, ntubyumvishe. कभी नहीं जलाऊंगी। Nta nubwo nzongera kuvuga izina ryawe. आज आपको मेरे Uyu munsi नहीं ugomba kurinda Muhani uko bigenda kose. मेरी जिंदगी की रोशनी Muhani ni itara rimurikira ubuzima bwanjye. छीनकर मेरी Ntabwo wamuntwara नहीं कर सकते। rwose, ntabwo wamunkura mu buzima, ubyumve. Mana, ndagusabye ngo njye nawe tugiranye deal, nudatabara Muhani. मैं जब भी यहाँ से अपनी द्वारका Kise gutya atangiye kwibuka ko hari ahantu bigeze bajya we na Muhani. Ati buri gihe cyose ndi kureba Dawarika, ubwo ni icyaro cy'iwabo, ndahaga. सब लोग के सारे ताने, पापा की मार का दर्द सब पीछे छुड़ाया हूँ। Rwose bituma numva ना भरोसा मिलता है। Intonganya za papa ziri kure yanjye. यहाँ मुझे कोई नहीं छू सकता। Kandi mba numva nta muntu n'umwe wankoraho. मनपसंद जगह। Ndetse ahangaha niho hari ahantu mama wanjye akunda kuza. यहाँ आके जैसे मैंने माँ से मिल Uzi ko ndi kumva kuba turi hano twabonye mama wacu. दीदी, Sister, जिस दिन मैं मर जाऊँ ना, uyu munsi, umunsi nzapfa, क्या यहाँ ivu ryanjye usase kuri nyanyagiriza ahangaha rwose, आसमानों में लाखों सितारों के बीच ku buryo ntazongera gushakisha mama, पड़े mushakisha mu nyenyeri, बस चले। ahubwo nzahita njya kumureba toka nawe. बात की ना मैं खुद ही गला Nukomeza kuvuga ibyo gupfa ndagukubita. Muhani, kubera icyo uri kwitwara gutya? तो हमारी जिंदगी में बहुत उम्मीद है। Ko dufite byinshi byiringiro mu buzima bwacu. हमें बहुत जीना है। Muhani, tugomba kugera kure kandi hashoboka. मत बोल। Ntongeye kuvuga ubusa. मुझे ये जगह बहुत पसंद है। Nyamara ahantu njye ndahakunda. मैं कभी भी तुझे अगर कहीं ना मिलूँ ना, तो तू मुझे यहाँ आकर ढूंढना। Igihe cyose uzaba wambuze, uzambona ahangaha, niwo nzaba ndi. Yabitekerejeho. कहीं आज भी मोहन वही Mbese Muhani yaba ari hantu yahoze abwira? Yarabyibutse ko byasa kose kandi naho twabonye ari Krishna. Avuyeyo aza yirukanka arebe ko yatabara musaza we ameze nabi. नहीं पता वो कहाँ Tugaruka ahangaha mu ngagari. है। Waiter ने Ntabwo nzi ahantu umusaza we ari. Staff खुद संभालो। Nta nubwo nzi ahantu rwose uwo mukobwa yaba aherereye. अच्छा। Sawa. तो बुलाओ उस waiter. Wahamagara umuntu mwahoze muvugana wakubwiye ngo Krishna ngo agiye muri kiriya cyumba, ngo ndetse ngo niho yaguyemo hasi. Papa, nawe waretse gukabya. आए हो इतने सारे waiter. Haba hari abakozi benshi. कल थोड़ी याद रहेगी। Gute nakibuka isura ya buri muntu wese? मैं अपने Buri wese araza akagenda. Acha. Nari nahuze cyanya byose we gakara. मैं तुम्हें वार्निंग दे रहा हूँ, अगर तुम इस केस में Nimenya ko ufite aho uhuriye n'ibi ngibi, इस बार किसी की नहीं सुनूंगा, तुम्हारी माँ की भी नहीं। Ntabwo rwose nibugire umuntu n'umwe numva. लेना मुझे blame. Papa, nsubiramo ibyo ushaka byose, ariko ubu unshinja ibyo ushaka, ariko ntabwo nzi ibya Ariyamani rwose. N'igihe yarakurikira uriya mukobwa, nta kintu na kimwe nzi. तो पता है। Hasi nibyo wamenye kundani. Sid पर इल्जाम लगाना और उसे Nze gushinja umuhungu wacu gakara दोष देना। Ibyo ngibyo. अरे, तुम्हारा पेट। Arya Ariyamani. तो नहीं गया उसके पीछे, तो तुम क्यों गए महान? Bwira, ni ukubera icyo wagiye hariya? क्या बात कुछ और ही है? Se wari ugiye aragufasha ugaragaza ineza, cyangwa hari indi mpamvu wari ugiyeyo? Dammit, बोलो कुछ। Bwira, gira icyo uvuga, gira icyo uvuga. Hey, cheat कर रहे हो तुम मुझे। Utangiye kunca inyuma. Small town. Muri uno mujyi muto, agakobwa k'agatindi पसंद है तुम्हें? Waba watangiye kugakunda. Hasi uri kugerageza kumvikanisha iki wowe? Eh? Shaka kumvikanisha iki? हम एक दूसरे को अनन्या। Njye nawe ko tuziranye kuva tukiri abana. ये सोचती हो तुम मेरे बारे में? Ase wigeze untekereza muri ubwo buryo? Workaholic समझ सकती हो, Nzi ko byibuze unzi, selfish समझ सकती हो, लेकिन रिश्तों में बेईमानी करने वाला nzi ko wenda ushobora kuvuga ngo nkunda akazi ndetse ntari romantique, ariko sinatekereza ko wantekerezaho ubukekera nk'ubwo. Hey! But I guess I was wrong. Ariko nabona rwose naribeshye. और अगर ऐसा ही है ना, Niba ari uko bimeze rero, भरोसा नहीं है, niba utanyizera, कोई मतलब नहीं। uyu mubano wanjye nawe nta n'icyo uvuze. Reka tubisoreze aha ngaho, urabyumva? Byo gushakana tubirekere aha ngaho. Hey! Nta mpamvu yo gushakana n'umuntu utizera. Ibyo ni byo Gakara ndetse na mawe bashakaga. Hari Amani, mwana wanjye, ngo nitije Kabira mu marinete. तू भी गुस्से में Aka kanya warakaye, bivuze ku mujinya, ndetse ntabwo ari umujinya. मेरे लिए छोटी बात। Uncle, ibi ntabwo ari ikibazo gito kuri njyewe. Sizzla aunty ने इतना बड़ा इल्जाम लगा दिया मुझ पर आज। Aunty, ubonye ibintu yanshinjije, ubonye ibintu yanshinjije. Njye nagiye kwisayidira ku gakobwa. और अनन्या ने उन पर भरोसा करके। None Ananya nawe atangiye kubyizera. It's not a small thing. Ibi ntabwo ari ibintu bito nk'uko ubitekereza. आप क्या प्रूव करना चाह रही हैं? Ni iki mwajyaga nshaka kugaragaza? Mumbwire. बचपन से जानती हैं Ko munsi nkiri mutoya घटिया इंसान। ndi umuntu ushobora gukora ibintu nk'ibyo ngibyo. और तुम Nawe koko, nawe Gakara. Yamani yarababaye shawe, yarababaye. भरोसा ना एक रिश्ते में सबसे ज्यादा जरूरी होता है। Icyizere no kwizerana ni ikintu cya mbere gikenerwa mu rushako ndetse no mu rukundo. और अगर अनन्या को मुझ पर भरोसा नहीं है, Nimba Ananya atanyizera, तो फिर इस रिश्ते का कोई मतलब। bivuze ngo ahangaha ntacyo turi, bivuze uyu mwana turimo ntacyo usobanuye, oncle. Dore ababishaka, dore abanzi, abanzi. Hey! Mukecuru munyweye amata ku munwa. हाँ, बोल रहे हो तुम? Hariya mani, n'ibiki uri kuvuga? Reka tubiganireho. Let's talk. Kubera iki se? Reka tubiganireho. Hey! Hariya, hariya. हो गए हो क्या? Ese wasaze? सुनते तो मुझे कितने जल्दी। Urabizi nyine ukuntu ndakazwa n'ubusa, urabizi hari igihe amagambo acika. मैं खो नहीं। Urabizi, ariko sinakubura. तुम मॉम की बातों में आकर। Sinzi ukuntu byagenze, numva amagambo ya mama ndarakara nyine, niko byagenze. Really sorry. Mbabarire Ariya, Ariya wanjye. मैं करती भी। Icyo navuze rwose ntabwo nari nkomeje. तुम मेरे लिए सबसे ज्यादा जरूरी। Urabizi, uvuze byose kuri njye. And we have Kandi njye nawe turanaberanye nka Rake na madamu we. मुझे पता है कि तुम मुझे कभी भी चीट नहीं कर सकते। Ndabizi rwose ntabwo ushobora kunca inyuma. Apologize किया ना अरे। Gusabye imbabazi Ariya, Ariya, mbabarira, mbabarira. Sorry. Sibyo Ariya? Please. Sibyo, ndakwinginze. Please, please, please. Ariya, ndakwinginze. गुस्सा छोड़ दो ना अरे। Si ntabwo uwo mujinya wawe wawureka, ntabwo wabireka. Ariya ari sérieux shawe. Tugaruka ngaha, muhani yabuze Krishna, ari kwirukanka inzira yose. Bakwereke Krishna, musaza wahari ari gupanga kwiyahura. Hey! Undi ari kuza yirukanka, mwana asa agana ku kiyaga, agana ku nyanja. Ndayoga, ndayoga, ndayoga. Niba ari kubona ari ya nyanja y'ibirahure. Krishna ari mu nzira gatorori sasa. Hey! Episode turi kurani kangahe? Ni 13. Jenny Rock w'Abanyarwanda alongside Chopper, we are cannabis the game changer. Mugasobanuye mwana yafunze amaso atari nanga kora ikihe gikorwa cy'ubuga cyo kwiyambura ubuzima. Krishna niko yahageraga. Hey! Abona musaza we yambaye imyenda y'abakobwa, yambaye nk'abakore. Hey! Iyi! Ndarota cyangwa? Muhani we, Muhani yarahamagaye. Hey, hey. तू क्या क्या कर? Niba icyo urimo? Mohan, मत कर मोहन। Muhani, wibikora. Radha. Ngwino hano Muhani. तू यहाँ से चली जा। Sister, ndeka n'ikindi. तो तूने। Ese ruriya ruba wavugaga ngo iki? Ariko kuvuga ngo ugiye kwitanga mu buzima ngo bureke. हूँ ना मैं। Ndahano, nakubwiye ngo ndahari. ठीक कर दूंगी सब कुछ। Byose nzabishyira ku murongo, ngwino. कि माँ के कपड़े। Kubera iki wambaye imyenda ubundi ya mama? लड़कियों जैसे तैयार क्यों? Kubera iki kwitwara nk'abakobwa Muhani? Ntabwo mbyumva, ngwino Muhani. दीदी, हट जा। Sister, igendere. से चले जा। Igendere usige rwose. छोड़ के गई हूँ क्या मैं? Ni gute nagusiga wenyine ariko? रात चले। Oya, ndavuze ngo uyu munsi siga. माँ के कपड़े पहनकर इसीलिए मरने जा। Abizi wambaye imyenda ya mama bitewe nuko माँ मिल जाएगी तुझे। uri gutekereza ko wabona mama. बहन का क्या मोह है? Ese mushiki wawe wari kumutekereza wiki? मैं Nje ntacyo mvuze kuri wowe. मैं नहीं चाहिए। Ntacyo nsobanuye. मेरे प्यार में क्या कमी रह गई थी? Ni iki ndi kubura koko? Ese ntabwo ngukunda? अरे मैं तो सोचती Cyibuze gerageza untekerezeho muhani, tekereza ubuzima bwose नहीं। Nakoze nkorera wowe. छोड़ के चला। Nuramuka unsize, मैं अकेले कैसे जीऊँ? Zabaho gute njyenyine? सोचा ना तूने? Ako kantu wigeze ugatekerezaho? या मैं तुझे अपनी पूरी दुनिया समझ Cyangwa ufate nk'isi yanjye yose. पर तू तो मुझे अपना नहीं मान। Ariko we nta nubwo unyitaho na gato. नहीं नहीं रखता। Nta kintu na kimwe usobanuye kuri wowe. नहीं है। Ntabwo ariko bimeze, mushiki wanjye. नहीं तो तू इतना बड़ा कदम उठाता ही नहीं। None se yaba aza kuba atari uko bimeze, sobanekerezeho, wakizeye mushiki wawe की बात बोल। ukamubwira ibyo biri ku mutima. पर भरोसा तो कर। Cyangwa se mwizere bwa rimwe. तेरे लिए Nzakurwanirira. यहाँ से लड़ जाऊं। Nzarwana n'isi yose ku bwawe muhani. बोल कर तो दे। Byihuse bwa rimwe ntekerezaho. हमने आज तक हर चीज का एक साथ मुकाबला किया। Ibaze n'umwe hari n'ibyo tutaranyuranamo. मिलकर कोई। Reka tujye gushaka ibisubizo. दीदी, इसका Sibyo? हल नहीं। Mushiki wanjye, nta bisubizo birimo. मैं ये दुख तेरे साथ नहीं। Agahinda n'uburibwe mfite ntabwo nabigusangiza. मैं कैसे समझाऊं तुझे? None ndatuma ubyumva gute? चुका हूं इस दौर। Ndambiwe kubaho ubuzima niyoberanya. Hey! सारी जिंदगी वो Ushatse kuvuga icyo uvuga ubuzima? क्या बोल रहा है तू? Inshuro ebyiri se? दीदी, Mushiki wanjye, यही मेरी सच्चाई। Uko niko kuri kwanjye. हूं मैं। Uyu nguyu ni we njyewe ubona nambaye ibi ngibi, nicyo njyewe. मैंने तुझसे छुपा। Uku kuri narakuguhishe. कौन सी सच्चाई? Ukuri uri kuvuga ni ukuhe se? तेरे बारे में सब कुछ पता। Si buri kimwe cyose kuri wowe. मैंने ही बड़ा किया। Si njye wakwirereye se muhani? नहीं दीदी, Oya mushiki wanjye, तू मेरे सारे सच नहीं। Ntabwo uzi ukuri kwanjye, ntabwo uzi amabanga yanjye. सच मेरे Uko niko kuri kwanjye, जानता। Nta wundi muntu kandi ubukuzi. वरना तू ही सोच, क्या मैं अपनी जान लेने की सोचता? Nimba atari byo se, ubundi ukuntu nicyo utekereza cyari gitumye nyine yiyahura? खत्म करने के लिए उठ। Ni gukora ibi ngibi kugira ngo ndangize uburibwe mfite mu buzima bwanjye. मेरी Mushiki wanjye, की लड़ाई है जो मैं अकेले ही muri njye harimo urugamba mpora ndwana njyenyine. चुका हूँ। Ndananiwe pe. लड़ते। Ndananiwe kurwana njyenyine. अब मुझसे और नहीं होता। Ntabwo nakomeza kubikora. दुख है जो मैं नहीं समझूंगी। Hasi ni iki kiri kugutera ku gahinda ko nabyumva? पर तो देख। Cyuse mbwira amenye ibyo ari byo. मेरे पास। Ariko banzuze nako banzuze. Mwana atera intambwe. Hoya muhani we, hoya muhani, mwana asa kwiyahura. Vayo hano, vayo hano, vayo hano, jya ukina n'ibindi ubuzima wa mwana we. Ah. Katorore. क्यों क्यों कर रहा? Ese kubera icyo uri gukora ibi ngibi? दीदी, Sister, मैं तू बनना चाहता हूँ। Nanjye nshaka kuzamera nkawe. मैं तेरे जैसा बन। Nshaka kumera nkawe. Hey! Krishna ikangamo. तू मैं बनना चाहता। Ushaka kuba nkanjye? मेरी तरह बनना चाहता है मतलब? Ese ushaka kuba nkanjye ushatse kumvikanisha iki? तू एक लड़की। Nyine si uri umukobwa? मुझे भी तेरे जैसे। Nanjye ndi gushaka kuba umukobwa nkawe. Turashize, turashize, karabaje. Hey! Abakobwa babyo. Hey! क्या बोल रहा है मोहन तू? Hasi muhani, ibiki uri kuvuga? क्या है तू? Uri umuhungu. लड़की क्या? Ni gute wumva waba umukobwa? क्या हो गया है तुझे? मैंने कहा था ना दीदी, Sinabivuze mushiki wanjye? नहीं समझेगी। Ntabwo wabyumva. मुझे आज तक कोई नहीं समझा। Nta muntu n'umwe yigeze nyumva uretse mama gusa. मुझे कभी अलग नहीं समझा। Mama wanjye ntabwo yigeze mbona nk'umuhungu, yarandekaga nkambara ibyo nshatse. अपना आंचल ओढ़ने दिया। Akareka nkambara rwose no ku mwitero. हर माए बचपन में ऐसे ही करती है। Reka muhane, buri mubyeyi wese abikorera umuhungu we, umwana we. लड़कों को लड़की की तरह कपड़े पहनाना तब Hari igihe kiba ko umuhungu bamwambika nk'umukobwa, तो कोई गलत नहीं। Ariko nta kibazo kiba kibirimo rwose. बड़े होकर ये सब गलत क्यों सब? Mwese kuki aka kanya nimba narakuze ntakiyambarira nk'abakobwa? अगर मेरी इच्छा लड़कियों जैसे सजने से Hano bafite ibyifuzo byo kuba nakambara nk'abakobwa, क्यों नहीं है? kubera iki ibyo bitari ibintu bisanzwe? मैं लड़की जैसा अंदर। Muri njye mba numva wagira ngo ni umukobwa. तो मुझे रोका क्यों जाता? Kubera iki mumbuza kwemera uko nshatse, mushiki wanjye? मैं हूँ बाहर से एक लड़का हूँ। Inyuma ngaragara nk'umuhungu, लेकिन अंदर से ariko muri njye मेरा दिल मेरी पसंद। Ibyo nifuza, uko umutima wanjye uba ukeneye ibyo ukenera, byifuza nk'umukobwa. Hey! Mohan देख। Mahani, समझने की gerageza unyumve rwose. ना हर किसी को अब Imana yaremye buri muntu wese mu buryo butandukanye. है और तुझे लड़का बनाकर भेजा। Nimba Imana yarakoresheje kuba muri iyi si nk'umukobwa, nk'umuhungu, kubera icyo utita nk'umuhungu? ने सच में मुझे अलग ही बना। Oya, Imana yandemye bitandukanye. अगर उन्होंने मुझे लड़का Nimba yarandemye nk'umuhungu, मन भी एक लड़के जैसा बनाना चाहिए था ना। Intekerezo zanjye buriya ntizagakwiye kuba nk'iz'abahungu, ahubwo ngo zibe nk'iz'abakobwa. उनसे गलती हुई, Niba Imana yarakoze ikosa rero, सुधारना तो पड़ेगा ही ना। Iri kosa tugomba kurikosora. Hoja muhani, hoja garuka. मेरे साथ घर चल। Ngwino tujyane, ngwino tujyane. चल कर ना तू सो जा, देखना। Tujyane no kujya kuryamura, ubwo ufite ibitotsi uraza kumera neza nukanguka, ibyabaye byose ubyibagirwe. क्या हुलिया बना के रखा हुआ है? Hasi ni ibiki wishyizeho koko? दीदी मत करिए। Wibikora mushiki wanjye, wibikora. Za kumukuraho amaherena, ibi byose ni amakosa yanjye, ntabwo nakureze neza. कभी माँ नहीं बन सकती, मुझे पता है। आज अगर माँ जिंदा होती ना तो ऐसा कभी नहीं होता। Mama yaba ndabizi akiriho ntabwo ari gutuma ibi biba, ntabwo nigeze nkwitaho neza. Uriya hoze ambwira ngo बन, मुझे पता है तू इसीलिए लड़का नहीं बनना चाहता ना क्योंकि njye nkwitaho cyane, none reba ahangaha, bitewe n'uko narangaye ntabwo uri gushaka kubaho nk'umuhungu kuri guhari muhungu wanjye. तू बहुत अच्छा है मोहन। Muhanda uri mwiza, uri musaza wanjye, ndetse uri musaza wanjye w'igikundiro. Sister, reka कर खुद को और मुझे तसल्ली। Hagarika rwose kunturisha rwose, hagarika kunturisha. मैं अंदर से एक लड़की महसूस Muri njye mba numva wagira ngo harimo umukobwa, ndi umukobwa, से मुझे खुशी। Kandi ibyo iyo mbitekerezo biranshimisha. ये बात सच है। Uku niko kandi kuri guhari. सच को ना कोई नहीं सकता, Nuko nta muntu n'umwe uzakumva. इसलिए मुझे मर जाने दे दी। Reka nipfire rero. मुझे मर जाने दे। Mushiki wanjye, reka nipfire. Fa Yohanusi kubita uruki bundi igihugu kidakubita imbwa cyorora imisega. बस। Birahagije muhanda. तेरा मोह Birahagije. कहाँ से सीखी ये बेतुकी बातें? None ubusazi wabukuye? संगति में है ना, छोड़ दे उन्हें। Reka umuntu wese ugushuka gukora ibi ngibi. बारह महीने की बात की ना तो देख। Niwongera kuzana ibintu byo gupfa ntabwo nibutuze nagukubita. कसम खा Bansezeranye, sezeranye kutongera kugarura ibintu byo gupfa. कि तू दोबारा ऐसा कभी नहीं करे। Sezeranye kutazongera gukora ibi bintu, binsezeranye. देखेगा मोहन। Cyangwa se uzabone ndi gupfa. Hey! Hey! Nta nuko dusoje episode yacu ya 13, dukomeze na 14. Nakuvuga ngo ni kuri www.wakanabasefilms.com, aho niho turira show kila siku, kila wakati. Pera, ciao.